Yaba yabitwaye mu ikote, byari buzavemo agakoma k'abana. Ahubwo ubu sinzi impamvu ataratwara amahundo, ubu wasanga yarabuze uyagura. Nawe yabaye. Ubundi uriya mwana we kaba ataza ngo amfashe kwanika ibigori, urabona nzavamo njyenyine kwanika. Ko noneho nabitwara nzamukereza. Mbe vava, cyo ntazi, ndavuze ngo sohoka umfashe kwanika ibi bigori. Ese vava, ntabwo ari wowe mbwira? Ngo iki? Nubwo wari uryamye, uryamira iki? Ndavuze ngo mfasha kwanika ibi bigori vuba. Ejo uzaba uri kumbwira ngo igikoma, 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 waranze no kumfasha kwanika ibigori. Ahubwo se ubundi ko naherutse ushakana na papa kugira ngo mujye mufashanya, kuki atari kugufasha? Ndetse wowe narakubyaye ngo ubivaze mu nzu, cyangwa narakubyaye ngo uzumfashe? Hanyuma wowe kuki uwagushatse niba ari kuguterana ukeka? Nari buriya arahuze. Va, imfashe kwanika ibigori. Hajya ino nzu bayita ngo iki? Twegere. Bimenye rero nta n'ibindi. Niyo mpamvu ugiye kwigera, ejo ntongera kumbaza igikoma urambona. Ahubwo se ntacyo mwashigaje mu nzu? N'akari kagaze so yakanyweye. Oya, ibyo ntabwo bishoboka. Yakanyweye niba wagisigiye, se ko wagisigiye abantu? Ahubwo akajya kureba bya bijumba byasigaye, ndi kumva inzara yankanyishe. Ariko abana b'ubu nabo barananira. Ubwo abonye arara muri uyu muryango ngo nitwigenge, none ko akagiye kwigenga. Uretse nzamufatanya na se bazambona. Ese chérie, kuri gutema ibyo byo ni ibyikira? Yewe, ibi ni ibyo gusasira inka. Ntubona yuko iyo uraye ahantu heza iba isa neza? Abandi njye washatse, abandi bararuhira ubusa. Mbese wa muhungu wanjye ari hehe di? Ubwo urabona ko akigora, nuko ayobewe nawe ugakunda uburiri. Ese chérie, ko ndeba uri kwivuna cyane? Ah, byagenze? Nagira ngo nkate n'iby'ejo. Ibyo nakase nabanje kubishyiramo. Ndagira ngo ibyo nukata bizaba iby'ejo. Ega ejo ni ku cyumweru, dushobora kuba tudahari. Bwa bukwe bw'uwo mukobwa wa Karori. Eee, wa wundi yego ratasha. Ubwo niyo mpamvu navuze ngo reka nkate n'iby'ejo. Ariko nkumbuye umwana wanjye. Umwana se yabyutse? Sinumva inzugi ziri kuvuga, wabona ari kubyuka. Eee, naze, ndamba mukumbuye cyane. Ariko ubundi wa murima ibigori mwarangije kubitera? Twabiteye, na bya bishyimbo nabyo babibagaye. Okay, sha ninjye washaka. Babibagaye rwose. Ninjye washatse pe. Reka, amafaranga yari ahari nubwo yaba adahari, bariya abakozi iyo ntayafite baranyanga nkazaba nyabaka. Ni wowe. Birumvikana, nta kibazo. Ese papa, bwakeye jya? Mwana wawe, nibwo ukibyuka? Waryama nawe uryame koko. Urumva ibyo bizavamo aha? Nawe ndangwino ufashe nyuma. Haguruka mu. Oya papa, gukata ibindi, gukata rero ni iby'ejo. Aho ndabona wari uhagije. Mufashe sha. Ubwo nanjye hari ngiye kuza mu twatsi hano, ngiye Utana ahubwo papa wari ujya kubwana. Ariko ubundi ko uyu munsi washize iby'ishuri byagenze? Ese papa, uyu munsi ntabwo uzi ko ari kuwa gatandatu? Eee, agasha maje gukura rega, nawe uba ubibona. Ntabwo Ntabwo wasaza uri kuyoberwa imitsi. Ntabwo nabyibukaga, madamu wanjye ntabwo yari yabibukije. Ubwo se wowe ugiye kuzana utwatsi? Eee, nta kibazo. Ahubwo papa najya kugenda, wowe uteka mama. Papa, wabaye wowe ujya kwahira, mama agateka agakoma ko ndi kumva. Igifu kiri gusamarara. Urashaka agakoma? Sibwo mbyutse se. Ariko sha, usigaye utegeka hano nk'aho uri nyir'urugo. Papa, undi gutegeka papa. Papa. Ubwo nanjye kamwe mbikora. Guteka agakoma ndaje. Nawe. Noneho ibintu bibereye mu nzu ntabwo bibaho. Papa se agurishije ya safuriya? Agurisha isafuriya, cya None gikoma bayigiye. cyari cyaraboze na bya bijumba byari byarataye urubumba, byose byose sanze yabiriye imana yanjye. Nagize ngo ageze gutwara ibigori, none ageze n'aho kurya biriya bijumba koko. Ibaze noneho kugira ngo ahantu ajya yigwa ry'ibijumba by'abana. Oya, buretse ariko arambona niba kimusange mu Ibi bintu ntabwo bishoboka rwose. None uri kuretaho ngo ntagize ngo ngufashe guhungura ibigori. Reka reka reka, gahungura ibigori se natariye. Genda nawe wirebe cyane, nawe ugere mu nzu kurya. Urinde kurwanira n'umwana ibijumba koko. Umva wowe, ahubwo ariko ndakwereka, urambwira ukuntu urya ibijumba byose ukabimara mu nkono, umwana nawe mwimena. Shyira umwana mu bijumba kuko yiriwe se. Waza guhungura ibigori uri kurya ibijumba. Uratumva kamubwire muri uzanyateye umusoro. Ibi bijumba, ibi binuza byose. Ibijumba sarabihinga. Ibi bigori byose ureba ugiye kubihungura, ngiye kukuzanira. Bihungura hungura vuba, njya kugura abandi. Sa nzaniye aho ikigeni nicarire umuntu yirira ibijumba. Ntabwo. Ikintu utazabura ibyaro ngo wararuye. Ntogere. Iki se wari kwicara? Papa, iki gihe nuko iki musigaye mugira umushinga. Nta mushyira nuko nk'uko arashaka kuzana iby'amashereka. Si ngo iyo ubyutse ushyigatiye amasahane wowe wumva nta kibazo ufite ra? Nta bwenge ugira, ariko abana b'iki gihe mumaze kunyobera. Maze ugende uzane amazi, birangiza dore birangiza. Amazi? Dore jya vuba. Uri kunsaba amazi ari impande yawe kuko Oh. Ubundi wajya utuma umugore wawe, ntabwo ari wowe washatse, ntabwo wamushatse ngo ajye agufasha. Ubundi uri kunuma njye. Rero sha. Naripfuye. Uzi ko nawe uri papa mbyirire. Se ko nzanye ibijumba byose, isahani bigiye? Ese uri kureba njyewe ndi kurya ibijumba? Kandi wa mwana, hita nkubwira, ukumva? Hita umva imbere vuba, hita umva imbere. Nawe. Ay! Nawe. Yuko abana bajya ibijumba. Etekereza navaho. Shyira hano. Akira. Shyira hano. Ibyo bijyanye, iki kijyanye. Ariko izi mbwa zubura. Ubu wowe nta bwenge ugira. Umva. Icara mu hano. Ica wicara ako kanya. Icara. Amahero. Ibaze. Abana barya ibigorwa n'ibijumba Ubundi kera baravuze ngo, uri kumva, umugore uriye intama agira iki? Yanakihenuka akaba yagwa hasi, uri kumva? Nawe n'abantu ubu bari kurya ibijumba, ntabwo uzi indwara zadutse none kiri Abana se kubyihata. basigaye barya ibijumba bakagwa indwara. Rubaga umutwe. Twasize noneho indwara ngo bita rubaga umutwe. Rubaga umutwe nawe rubaga mu nda. Gusa ntabwo urwaye indwara wowe. Mbese ariko turi gusaza, niyo mpamvu twebwe tuba turi kubyina. Kandi wowe ukeneye kurongora, kandi wowe ndabizi urahenuka wishobora no kuzahunga abagore nka batatu. Uri kumva? Reba nk'imyaka ufite, wumvishe? Igihe cyose wakaririye ibijumba, ahubwo nkanjye ninjye wakabiri ubu ngubu. Shiraho nyine, shiraho. Abantu bo kunyibira ubwatsi bwanjye mayi. Aba bajura ni abahe basigaye batwiba ubwatsi? Ariko gusa ndasanga igikoma gihiye, kangira ndebe uriya mwana wanjye ukunda igikoma, ariko nanjye ndagikunda. Ahubwo bumva mboneyeho kugira ngo umudamu wanjye anekere. Reka ngerageze ndebe niba umudamu wanjye rwose, ndebe ko namushimisha, urugo rwanjye ko rwatera imbere. Ariko ningeraho ndamusaba n'ayo kugura akaga, wenda umudamu wanjye nta kibazo. Biba bikenewe arega, ndanamukunda, ndamukunda cyane, nta n'uwamunyangisha pe. Umwana wanjye nabonye atari kuzana amanota meza ku. ku ishuri, ariko asa nkaho ari umurangaza umwana wanjye. Ndaza kubikurikirana ndebe, mbwire ba bayobozi babo, ndebe ko byakunda. Ndogere mbona ko nta cyambere ngira ntera. Ariko ma, wazabwiye papa akazamindura ikigo, ko havaho ko uwo kwa Jackson akomeje kundangaza, afite imico mibi buriya. Kurangaza twese. Ni umuntu ntabwo Afite ingeso mbi. Mbi cyane. Aho inzoga. Ehe, n'ibiyobyabwenge nk'amatabi Ubwo nawe yatangiye kugushuka. Oya ma, ntabwo yigeze mbinywa pe. Buriya yagiye yarabimpaye ndabyanga, ariko yenda mbona yazabima ku ngufu. Mwana wa, ko utangiye kuntera ubwoba, rekera gukata, uzumbwire ngo bimeze bite? Nyine ni umuntu w'imico mibi, anywa amatabi, inzoga, byose, ibintu bibi byose niwe bibarizwaho. Ndetse nabo bashaka kubiguha. Iyi aho njye mbona azabima ku ngufu, kandi ibyiza ni uko mwabifata amazi atararera inkombe mukamindura, kuko ngo Ubwo se urumva ushaka kwiga mu cya kigo duturanye, ariko nk'ibirometero 2 uvuye ku cyo nigaho. Ubwo se byasaba gutega? Huye, ese uko uzi cya kigo kiri harya hirya, ubu ntabwo hareba ko cya kindi cyegeranye n'icyo nigaho? Hey, Nyarukomo? Eh, aho hantu. Niba ushaka kwiga. Niho nakiga, kandi aho banatsindira. Hey, abarimu baho urabizi neza? Ndabizi neza. Ubwo ndi buze kubiganiriza siko umwanzuro uravamo, ndi buze kukubwira. Ahubwo rero, Ngeze n'amahirwe yaje. Ifasha, ntabwo urarangiza? Ibindi ariko namaze kubisasira. Ese ubu niko mwumvisha muvuga ngo mugize amahirwe? Ayo mahirwe ni ay'ibikira? Tugize amahirwe, ni ukuri. Uyu mwana yari arimo aganiriza ku kibazo cye, ngo ku ishuri ngo yigana n'umwana hajya ngo yitwa nde? Ntiyajya nayo imbwa hirya se, ngo ni Vava. Niko sha, uravuga Vava kwa Jackson? Kandi sha, urananiye, urananiye ubu. Ariko ntabwo tumeranye nabi, none weho urananiye pe. Ubu njye ntabwo nari mbizi papa, ariko nyine abashaka gushuka, icyo nashaka ni ukugira ngo muhindure ikigo mve kuri kiriya nigaho. Uwo mwana se nawe uhise umumenya? Ndamuzi cyane, iwabo bahora mu makimbirane adashira. Rero ntabwo nshaka ko urugo rwanjye ruyoborwa n'imbwa zo hafi y'igihe. Ndashaka ko urugo rwanjye rumera neza. Birumvikana, ahubwo ikiriho ni ukumwinjira ikigo koko, kuko nimba abo bantu bafite imico mibi, batazadukongereza umwana. Ese ubundi chérie, ko nari nkubwiye ngo ngiye hara hirya, ko igikoma cyahira? Igikoma nari ndimo ntyoza isafuriya. Uyu mugore kandi uzasubire n'iwanyu. Ngewe ibi ndabirambiwe, ugeze kuba umwana wanjye agiye mu buyobe, nawe ibyo nagusigiye utabi. Ariko si igikoma, ufite ikihe kibazo ko n'ibiryo bihari? Ase papa, koko nawe ugiye kuba nk'abo nk'abo rwo hirya kwa Jackson? Mumbabare nyabuneka, simba ashaka ko urugo rwanjye ruzamo amakimbirane. Wanzanira bya biryo n'ibindi. Ibiryo bihari byo, nta kibazo. Ngaho nk'igitwa. Ese ubundi sha, inka yanyweye amazi ya Kare cyane. Ndahungura umufuka wuzuye, arambwira neza biriya bijumba niba ari kubirya yabitera, hanze mushyire. Cyangwa ngakira aho ngura se nyine uraba urya ibijumba. Mare ndebera ibintu, ariko uzi ko Ese papa, ko muri abaguhaye dutoya wowe? Ariko kuma dutanga ibinini n'ibyo bakuru. Kugira ngo tujye kurata igikoma muri Ariko wa mugore Kanjye kwirebera igikoma ariko. Mugire ubwenge, wowe ujya kuzana ibigori, nakubwiye yuko mugomba kubihungura nkajya kugura abandi bagabo. Nazo icyo kidipe cyangwa ngo uzashyiramo iki? Reba ibijumba aka kanya isahani yuzuye, urabiri urabimaze. Uruzingo rwawe. Bamuhaye akavune singaka kariye n'iminwa y'imyajya ntiyariye. Ndavuze ngo hungura ibigori, bakajya Nanjye kurabira igikoma. Ndavuze ngo fata ibigori, muze kubihungura mu kanya. Ngomba kugurishaho nkagenda nkagura abandi bagabo. Ugira ute? Ubigurisha? Umenya Izo sinarike bari wibeshye, umva wahimbye urya ibyo bijumba. Ndagusandaza wa mugore we. Wahimbye urya ibyo bijumba. Kandi agira Ndagufatanya n'ubwo ruzingo rwanjye ndabere. Ngiye kubihungura. Hungura. Nibura umva, ndabihungura mba. Hungura. Ndahungura mba, niburaho n'akagori na kamwe urambona. Yego, gira vuba vuba, abagabo bategereje inzoga yawe. Wambona wibeshye ugakuraho n'akagori na kamwe. Naha rugumu, ah. Imbwa se kandi bawe. Ese kandi papa, ko numva urimo kuzurira, bigenze bite? Ese papa, ubaye igikoma urakibuze? Nsigaye nywa amazi nk'imbata. Ndebe. Uyu mugabo nanone iki gikoma ngera kinywa asukamo amazi, ariko ubu tuzamugire Niyo mpamvu abajura buri munsi baza hano, niyo bakomye hanze. Ubu tuzamukorera iki koko? Njye muri aba, ni gute muteka igikoma kikarinda kiba amazi? Ariko mwebwe nta bwenge Iki ni mugira igikoma koko. cyabaye amazi cyawe wakinyweho gusukamo amazi. Sukamo amazi kandi ndabasanga. Wagishyize he? Wagishyize he? Nk'ikirari njye nk'igikoma. Papa, tugiye kumufatira ingamba, tugiye kumufatira ingamba. Uzongera Izihe kunywa ngamba? igikoma, uzongera kunywa igikoma. Usanga uko buri munsi anywa igikoma, buri munsi arajya yumva ibikomye hanze. Siyanze guhungura ibigori. Ya hene ntibayitwaye ku mugoroba. Si ishyano mu rugo rwanjye ra. Ingaruka zo kunywa igikoma uri umuntu w'umugabo. Noneho kandi turakwereka ibyo turakora. Kandi ndabasandaza. Ari ibijumba ntuzongera kubirya, ari igikoma ntuzongera kukinywa. Ntagihiye. Mbese uhimbye uvuga ngo ugiye Ubu njye rero. Wankanga se? Wankanga? Haguruka, haguruka. Nuko hadutse cya kibazo cy'uburinganire, ubu rero njye Hakurya icy'uburinganire, wowe haguruka nkwereke. Umva. Ubwo rero namwe. Akira ya Umva papa, mwihorere mbaye nguze tugende dufate wa mugabo wari uri mu murima, amafaranga yayampaye, tugiye kugenda tuyajyane. Amafaranga yibeshya. Umva, turamwereka. Niko ngasubiza. Ayiwe. Nta n'ijana turaguha. Ndabasandaza. Bakugira inama, numvise ko aribo bafite imico myiza. Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe. Yego, amakuru. Izi mbwa. Abasore. Umva, icara hano, icara hano, ndabakugira inama. Umva, cisha make baguhande, cisha make. Ariko ubundi mu rugo rwanjye niho bagwanira. Umva, ihangane. Mugende, mugende musubire no mu rugo. Rekera bamugira inama we, rekera wenda bamugira inama. Musohokere no mu rugo ntibari. Oya, niyicare mu nimumugira inama, nimumugira inama. Yarananiwe. Amarembo arakinguye. Icyaha kimusohokere mu rugo. Yicara bamugira inama, icara, icara, wenda mwamuhana nkabona aratuje da. Ariko mu rugo kwa kigura ikintu wazarokeje gukora iki? Jado, rwose nyine mutubabarire, nari nzanye umugabo ngo mutugire inama. Uyu mugabo ko mumuri yarananiye re, n'ibijumba by'umwana sore ya kabiri, ubu umwana yiriwe atariye. None hano turi mu bacamanza, hano ni mu bacamanza. Twari tubiyambaje nk'inshuti ngo mutugire inama turebe uko None umwana wanyu kugira ngo nacukire n'umwana, mwarangiza mukaza muneza inda mu rugo. Ubundi se muza nta karibu muhawe burya? Mutubabarire. Muraza mwinjira muri hano ni mu nzu iwanyu. Mwasemwe mwacece hano. Kandi turagusohora. Niba ari ibyo. Twebwe utute se ubundi? Hasi ubundi agira isoni. Kandi Ndakwisohorera urugero. Urabona ati. Genda. Umubwira iwawe usonda umukara ashaka Ariko kubarura. Ariko ubundi umumbwira iwa igihe ngo bigenze uti iwanyu. Mushishike, kanzani Nuko intebe. bigenze. Kanzani intebe. Uko bigenze. Kabazana intebe twumve. Kanzani intebe, mutubwire uko byagenze, mwumve niba ibyo bintu. Nk'uko binize mwanzane mba. Mwicare mutubwire ibyo bibazo byanyu. Mereza, mereza, mereza. Mutubwire ndebe. Iki ni icyicare hasi ma. Nimba bifite ishusho uwo nguwo. Ariko ubundi hariho. Hajya ubwo iwanyu byagenze ute ko muza munsakuriza hano mu rugo rwanjye? Nyine uyu mugabo ngiye yarananiye, si rimwe si kabiri mwihanangirije kunywa igikoma cy'abana, n'ibijumba ntasiba kubyuka kubirya. Si rimwe mwe mwihanangirije, ariko ntiyumve. None aho yankabiriye, ngarutse gusarura ibigori nari nabihunguye, uzi ikintu yankoreye? Yabifashe byose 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 abishyira mu ikote, nta n'ikiro asigaje. Kandi azi ko akunda kubyuka anywa igikoma. Buriya wumva agura abyuka unywa iki wakanywa nzobyawe? Wumva agura anywa ikira? Wakigora utanera umwaka, uri kumva? Ubu njyewe nahita nkwirukana ukava ukamvira mu rugo. Oya, mugabanye induru. Uracyafite n'amarere. Induru se njye urabona induru? Ubu ngubu Muze mu rugo rwanjye. Mu rugo rwawe Hano se urugo ni rwawe. iwanjye. Uramaze. Hano ni iwanjye, ntabwo Njye nanakwata sha. nabonye nkayigukubita. Wowe. Cisha bake bakugira inama. Ceceka wa kigore, uruntu rutinyuka kurusebya Umuntu mu ufata bantu. akajya ibiryo by'umwana koko n'igikoma. None ninde uba wabihashye? Ninde uba wabihashye? Ubu uri umuntu w'umugabo ra. Ninde uba wabihashye? Reba umwana wawe ukuntu umusatsi gumurariyeho. Ese iyo nimba muje kugisha inama, ntimunaceceka ngo babagire inama? Muravuga ndavuga ndavuga. Twacecetse, ntabwo turongera. Mvaye umugore kamubwira n'uru rusaza kandi ubwira ni kwa kizo ujya kubera umwana wanjye ngo umusatsi wararabye. Urabona ibyo byanwa byawe bimeze nk'iby'intuza. Wafunze iyo toilette ukareka kunukira abantu bakakugira inama. Toilette. Kuvura waretse bakakugira Ay, inama. toilette, aya mabyinyo mu mugore. Mutabanye neza. Niko sha, uhenga njye n'umugore wanjye ngiye kwiterera akabariro ka buri munsi, warangiza ukaza ukambuza amahoro. Ibi bintu ntabwo nzaba nagurega kibona bishyira no mu buyobozi urugo rwanjye. Wowe muze bakuroze gutera akabariro. Bigutwaye iki? Ariko se wa mugore, cyangwa ubaze bagutetse weretse umwe ko mbona n'ubundi mwese mwapfe mwana. Umva sha, ntunukire umugore, ntugira ngo uyu nguyu wawe ungana utya namwemera. Urabona uyu mugore wanjye. N'urusaza aho wa musaza, cyangwa ugiye inama nyama ubu ujya mu bandi bagabo ugasoma ku nzoga y'abandi. Si ubu wacecetse nawe si warega niba ibijumba yajunditse biri kumuvugisha, ntaceceka nimumugire inama kuko ndabona nta Ubu yazaga rwazapfa kugutera. yumvisha. Yego ko wanka. Yazaga yiyambitse uruhu rw'inguge ukagira ngo ni umuntu. Niko sha. Ni ukubona ugenda mu ipantaro. Uzahora muri iyi pantaro imwe koko. Reba n'icyo kiroto kiri aho ngaho, wabuze urwembe rwo Aba n'iki kigore we, njye kankubwira wa mugore we, njye niwo njya Waceceka kugira inama niwongera. Izo nama zawe nazo nkeneye ako kanya. Umva, muceceke mbabwire. Njye nigera mu rugo Funga umunwa ariko. Muceceke. Wa mbwa we, kumura mu mutwe. Ko si iki kijakiso kandi urakubitirwa hafi. Umva nawe, ceceka ceceka ceceka. Mureke yo mbagira inama. Inama. Nimba mwumva mushaka kubana neza mu mahoro, Ngo vugagura vugagura. ugomba kuba umugore wawe nawe mugore Vugagura ugomba kuba dutahe. umugabo wawe. Ariko wowe Sinzamwubaha igihe kimfatira ibigori. Ariko iki ni cyo Ariko ntabwo kigira amagambo, iki ni muzi cyo n'ikindi. kigira amagambo. Mwana wa haguruka haguruka umbwire ukuntu bimeze iby'iwanyu. Iki cyo se kizima. Nawe tumuhe ijambo twumve icyo atubwira. Udatuma nongera kurira. Tubwire. Ngo kare papa, mama yambwiye ngo njye kureba igikoma muri Narengeje teremusi. ngo niswe. Ndangije usanga papa yakinyweye, yashyizemo amazi, ibijumba byo. Wowe kanywa inkari z'inka. Hasi rwacecetse undi mwana akavuga. Ariko iyi mbwa, ariko gutunga. Ariko kugira ngo inyana y'imbwa y'umugabo isuzugurire mu rugo rwacu, ndakuvuna umuduri. Funga icyo kigo. Mwana wanjye, ibyo nibyo nagutoje nawe ra? Iki kigabo Ibyo nibyo cyakisembuye. Muceceke. Komeza wikomereze unyibwire sha. Ubu ufite agahinda n'umutima urenda gucikamo kabiri. Hanyuma? Byagenze. Noneho ibijumba byo asigaye abijya nk'ifuku yageze mu bijumba bitoshye. Niko sha, ubwo uri umugabo. Ariko sha. Cyane. Ikingura mayibo. Mayibobo n'ibyo bikote byawe n'ibyo byawe Ariko bimeze. ibikote. Ariko hari mayibobo ikuruta yambara izi nkweto, cyangwa urara no mu birori, ariko madara cyarari iwawe ra. Ese urabona izi nkweto ariho zingana? Iyo ngiye ku bagabo nkanywa inzoga Ziri kubanukira rero izo zawe. Ukasa watashye avuga yanenga inzoga. Wayango ni inzoga, hari n'inkweto zo ziri no kunywa inzoga. Rero kamubwira mugore we, wowe n'umwana we, simunzanye hano, simunzanye hano, muje ku mwana, muje ku mwana. Tega amatwi wumve inama. Murakabwirwa n'inkuru mbi. Umugabo koko. Niko sha, nukomeza ibyo ndagusohora mu rugo rwanjye, uranyumva? Karenga urugo, ceceka. Amahirwe ufite wa mugabo wawe, reka mugabo we nkubwire, amahirwe ufite waturanye natwe twe tubanye neza. Mwebwe mubanye Reka nabi. tukugire inama ugire Mungire inama. Urugo rwacu ntabwo rugushimisha. Mbese kubyuka afata ikijumba mu nkono ni ukuvuga yuko nubwo Fata ute umwana ataragifata? Ariko se ko usanga kinarimo ahubwo? Akanabihanga utaranakora ahubwo. Ahane usuka mwimo. Ariko wa mugore, aho mba ndi kumwe n'umwana wubuze. Hanyuma ujya kunywa igikoma. Warabyimbye. Ujya kunywa igikoma warangiza ugasukamo amazi. Uyu mwana ni imfuku, ubu ni iki? Kizaba ari ikiro. Ibi ni ibintu uyu mwana rero afite ingeso zo kunywa igikoma yajya agasuka mu mazi akaza akambeshya. Mureke mbabwire. Arakubeshyera. Mureke mbabwire. Ajya kunywa igikoma nta nzoga zihari. Umva sha, umva, reka tukugire inama. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki biri aha ngaha ubwabo? Mwana wanjye, ntabwo ari byo nagutoje. Niko sha nawe kandi. Natuza wenda yakumva inama. Cyihorere. Umva niba wanze ko Wowe ko tukugira inama wowe. Oya se muceceke mwumve, muceceke. Harya ariko ngeze Wa ndi mugabo, ubu ko kwitinyutse ari wewe mugabo uhora mu makimbirane hano, ubu tuzajya ngaho ijoro turabyuka tukaza gutabara. Makimbirane. Ubwo urumva ko Nimugoroba, nimugoroba. Utari watabara ngo wicare amazuru ngo maze urebe ngo ukuntu. Umuntu w'umugabo udatinya kunywa injangwe ebyiri z'igikoma, ubu koko uragira ngo abana bawe bazakure nabi? Hmm? Injangwe ebyiri se gusa? Tekereza nawe, tekereza. Uba uvuye muri kabari unyweye ako gacupa, abo umugore n'abana wabasize mu rugo, wazajya wihangana ariko ugakomuka ukakabarekera. Ubu se sha, nukomeza gutyo uzasaza. N'ejo bundi mwebwe ntimwapfuye igikoma. Ubu Mwateye muri. None wumva twebwe ari buri munsi? Kutubeshyera. Ntacyo. Nubwo twe byanaba. Ariko watuje bakakubwira amakosa yawe, uri umuntu w'umugabo. Rimwe se ryo ryahe? Mu bijumba, mu bikoma. Ndabyumva, nta mugore udakoze. Ikijumba ngahuriyo mu bikoma. Rero muzehe. Mu bikoko by'umutsima. Oya, muceceke tubwire, muceceke tubwire. Oya, two tubwira umwanzuro wamufashe. Ceceka mada, twumvisha ubusa bwawe, mva ukuntu byagenze. Rero bose ibyo nanjye bimbaho, mva kunywa nyine inyota yanyishe, nawe usanze agakoma nkayo ninjye bakabikiye. Ubwo rero njye mba nzi ko ari njye babibikiye, nkinywera nkiriye. Hari igihe bakabika bateganya ko umwana nava ku ishuri ari buze gukanywa, ariko ubwo rero wowe ntugahite wipoza ko ari wowe bagasigiye. Ureke umwana akanywe n'umugore akanywe. Nta kundi bibaho. Oya, ariko wihangane wisubire. Gusa nisubiye ariko. Ntiwumva. Iby'igikoma. Ntabwo uzongera kunywa igikoma, akira, akira, akiramo. Oya, ntuzongere kukinywa. Ntuzongera kunywa agakoma n'ibijumba, hava hava, utazo ibijumba utazo. Yakagiye guhorota. Bunashize. Yarabaye, ni byiza kumvikana, yarabaye nk'umugozi. Uzi ko nahanaga amazi. Yatangiye kumuruka. Uko byumvise se noneho? Yewe umwana, nta kibazo, Murakoze ko mujya kubana mu rugo. Murakoze. Muzajye kujya ku rugo rwo kwa Jackson no mu mudugudu. Cyo ngaho rero Jackson, tubwira umwanzuro wa nyuma ufashe. Rwose nk'abaturanyi tubwira ukuntu byaciye. Rwose pe, njyataranavuga mbaye mushimiye. Niba wisubiyeho koko, nayo amafaranga bari bampaye ngo nze kuguha nari nanze kuguha, nayo ndi buyaguhe rwose. Ntiwumva, uzi ingamba afashe? Ehe, tubwire. Murakoze cyane namwe baturanyi, rwose murakoze. Ubu ejo mwari gusanga ntanamukubise igiti mu mutwe ngewe mwaranjye, ariko gusa murakoze. Mada, hari n'agafuka nasize kwa Karori k'umuceri, ugomba kugenda ukakazana. Sumva se wenda ko wisubiyeho. Ariko nyuma y'ibyo hari injyange ebyiri z'igikoma nyine nashyize munsi y'igitanda. Nizere ko izo ari iz'umuryango wawe rero. Hoya. Ngaho da, sinabivuze ntabwo. Ese mwana wanjye, ibyo nibyo nagutoje? Watuje akatubwira. Urebye izo njyanga bwa nyuma na nyuma ninjye urazinywa.